Aziz yansabye ko nkorana urukundo n'izo nyamaswa zebyiri. Ni ibintu najyaga ntekereza yuko bidashobora kuba byabaho. Ni ibintu numvaga ko nabavuze ko bibaho ashobora kuba ari amakabya nkuru. Ariko ubwo ni ubuzima narebesheje amaso yanjye. Izo nyamaswa zebyiri yari yinjiranye. Byagaragaraga ko atari ubwa mbere zigiye gukora ibintu nk'ibyo. Byagaragaraga ko ariko zatojwe, ariko zakuze, zimeze. Ibyabereye muri icyo cyumba ntago nabasha kongera kubisubiramo, kuko iyo mbyibutse mba numva ikintu nakora ari ukwiye ku buzima. Namaze iminota 48 ndimo ndaca mu bihe ntigeze ntekereza ko ubuzima bwanjye bwacamo. Ndimo ndaca mu mwijima ntigeze ntekereza kubaho. Ariko undi mutima ukambwira ngo ibyo ntacyo bivuze, ubundi se ninde uzabimenya ko ibi wabikoze? Icyangombwa ni ukubibonera amafaranga. Izo nyamaswa zamaze gukora ibyo zakoraga, Aziz mu gitwenge cyinshi arambwiye ati humura, uzabimenyera. Ati kandi amafaranga ngiye kuguha utekereza ko wayakorera mu myaka ingahe ubaye uri iwanyu? Yamaye akantu k'aka envelope karimo amafaranga. Bitewe n'uburibwe n'ububabare nari maze gucamo, ntabwo umutima wanjye wihutiye kubara ayo mafaranga. Aziz yahise afata za mbwa ze barasohoka, bansiga muri icyo cyumba. Nahise njya mu bwiherero ndiyuhagira, ariko numva ikiniga kiramfashe. Amarira aragwa, nibaza ukuntu nisanze ahantu nk'aha, nibaza ukuntu nisanze mu buzima nk'ubu, numva birandenze. Nagerageje gufata umugozi ndawumanika muri dushe nshaka kwiyahura, ariko umutima ukambwira uti ese niwiyahura byibuze iwanyu ariya mafaranga azabageraho ate? Umutima urambwira uti webanze ushaka ukuntu ukorera amafaranga uyohereze iwanyu, hanyuma numva ushaka kwiyahura wowe uzigendere, ariko hanyuma basigare mu buzima bwiza. Nariyuhagiye nsubira mu cyumba ndihanagura ndisiga, njya kureba muri envelope nsangamo amafaranga menshi cyane. Nibwo bwa mbere kuva naremwa nari nkoze ku mafaranga angana gutyo. Narayabaze nsanga ni 3,000 by'idolari. Yari amafaranga menshi ntajyaga ntekereza ko ngiyewe imakine nshobora kuba nakoraho. Narayafashe nshyira mu gasakoshi kanjye ndambara ndasohoka muri cya cyumba. Nsohotse mbona abantu bose barimo baranyitegereza nk'aho bose babizi neza ko hari ibintu maze gukorana na za nyamaswa za Aziz. Ntaragera aho nari ngiye kujya kuri comptoir gusaba amazi yo kunywa, bose yahise ampamagara arambwira ati Makile, wansanga mu biro byanjye tukavugana gato. Nagiye muri ofisi ya boss numva mfite uburakari, nibaza ni uyu muntu umuntu wamubona ukuntu yiyubashye, ukuntu yambaye, ukuntu yitwara, ese yatekereza ko ibi bintu bashobora kubikorera ikiremwa muntu? Naganiriye na boss arambwira ati ndabizi ko bikukomereye cyane, biranakugoye ibihe urimo uracamo, ariko humura uzabimenyera. Abantu bose baza hano baza bameze nkawe, ariko ntacyo bitwaye, nyuma y'igihe uzabimenyera kandi uzabona inyungu nyinshi cyane. Naramubwiye nti ndumva nkeneye gutaha nkaruhuka,
mubinyemere. Aramwe ati oya, akazi wakoranye na Aziz karahagije, genda uryame uzagaruke ku munsi w'ejo. Naratashye ngeze mu rugo ngerageza kwiyahura, ariko imbaraga zo kubikora bikananira. Muri njye nkumva kwiyahura ndabishaka, ariko nkabura imbaraga. Immaculée nakomeje kuganira nawe, ndamubaza nti muri wowe wumvaga uri umuntu umeze ute? Arambwiye ati mu bihe numvishe bishobora kuba ari bibi, bishobora kuba bisharira, bishobora kuba bidafite ubusobanuro, n'umunsi ibyo bintu byambayeho. Nafashe telefone mpamagara mama wanjye mu Rwanda, mubaza amakuru turavugana. Burya mu bintu byose bibaho umubyeyi amenya umwana we. Nakomeje kuganira na mama, ariko mama akambaza ati se Immaculée umeze neza, ko numva utishimye, uri amahoro? Nakubwira nti ndamahoro mama, ni ukubera ko gusa nananiwe cyane n'umunsi nagize akazi kenshi. Mama ahita arambaza ese ubundi ntabwo wigeze umbwira, ukora iki aho ngaho? Mama mbajije icyo kibazo umutima wamvuyemo, numva ngize ubwoba. Ndamubwira nti hano muri Oman turacuruza, dufite iduka rinini cyane tubamo. Ariko nubwo namubwiraga ibyo mu mutima narindi ndamubwira ati mama umbabarire, umbabarire indangagaciro wantuje ntago ndi kuzikurikiza. Ahozo wifuza ko nzaba umukobwa wiyubaha unakubahisha, ariko ndimo ndatsindwa mama. Ariko ku munwa nkamubwira nimeze neza. Narambwiye ni ku munsi wo kwa gatandatu nzakohereza amafaranga. Ahita arambaza ati kano kanya se mwana wa, bahise baguhemba? Ndabaye ni hoya, ababosi baha n'abana beza, nababwiye ko mfite ibibazo mu rugo nshaka gukemura. Bahita bampa amafaranga avance il salaire, ni amafaranga baguha mbere yo kumushahara wawuza ngo ubukemure utubazo. Mama arambwiye ati ni byiza mwana wanjye, rwose ntewe ishema n'umukobwa wanjye, ati kandi nejejwe n'uko mu bintu byose uzakora uzakomeza kubaha Imana, uzakomeza gushyira Imana imbere, utazigera wiyandarika. Mama yamvugisha ayo magambo, nakwibuka ko namaze kwiyandarika nkumva meze nk'uri kunsogota inkota, nkumva meze nk'uri kunsogota inkota, nkumva ndimo ndaca mu buribwe ntazi uko nabasobanurira. Naramubwiye nti mama nzakomeza ngerageze nkubahisha. Natandukanye na mama kuri telefone ndaryama. Akenshi umuntu afite intimba biramugora kubona ibitotsi, ariko iyo abibonye arasinzira pe. Nararyamye ndongera ndaryama. Ikindi numvaga kiri kumpumuraho, numvaga ndimo ndahumura ubwoya bwazambwa, numvaga ndimo ndabona mu mutwe wanjye inseko ya Sekibi Aziz. Nkumva muri njye ibi bintu bidakwiriye kurangira, ariko umutima wundi ukambwira uti ntacyo ufite wabikoraho, ugomba kubyakira uko biri. Nateguye ibyo kurya bya nijoro, abakobwa twabanaga baraza turasangira. Umushuti wanjye arambaza ati byagenze gute se, banki wayiturikije gute? Ndamubaza guturitsa banki bivuga iki?
arambwira ati umuntu wese aziza ahisemo ko bajyana mu cyumba na bari abana be babiri abagiye kuyora abagiye guturitsa banka niyo mpamvu tushaka kumenya banki wayikuyemo yangana ate tagiye ni mu bintu ntifuza kuvugaho ibyo sinifuza kubivugaho umwe mu bashuti banjye barambwiye ati erega ibyo bintu urimo ni ubutesi nushake wirekure uganire natwe kuko ni twebwe inshuti ufite hano kubera yuko ikintu dushaka kukubwira utaruzi buriya Aziz arica agakiza hano muri iriya restaurant ya boss ikintu cyose ashatse kirakorwa ahubwo ushima imana yaguhisemo mujya mu cyumba ahantu hiherereye ko hari umushuti wacu se yigeze asaba yuko ajya gusomana na ziriya mbwa ku karubanda ati bari abagabo n'abakire bafite amafaranga utamenya hari nanone bavuga ko bagikuzimu ariko twebwe ibyo ntacyo biba bitubwiye cyangwa ngo nuko batwira amafaranga abana bacu bakabaho neza imiryango yacu ikabaho neza ubundi se twaba tubima ibi ni ibiki tubima ndababwiye nti birantangaje kubona ari uko mwabaye mu bitekerezo umwe arandeba araseka atakomana ikibaju cyacu kiracyafite umuco reka nkubwire ikintu kimwe makile buri utagira ngo byarangiye ahubwo byatangiye ziriya mbwa za Aziz nizimara kugukunda bizajya biba ngombwa ko zizanukane mu cyumweru kandi umuntu zikunze Aziz amafaranga ashobora no kuyakuba inshuro 10 ariko zigakomeza zikabonana n'umuntu zakunze bambwiye ayo magambo ibiryo nayo ndimo ndarya ndabigarura numva umutwe urandiye cyane numva simfite icyo nakubwira reka nkubwire intashyo abantu benshi bajya birengagiza yuko ikintu icyo ari cyo cyose wakora kigira ingaruka zishobora kuba ingaruka nziza ariko zishobora no kuba ingaruka mbi ariko ibintu naboneye muri Oman ntago bisobanutse ntago nari nzi ko hari abantu babayo kuriya abantu benshi tubona bagenda mu mihanda bagendana ibikomere aba bantu bose tubona bafite ibintu bya mirenge hari ababibonye mu buryo bwiza mu nzira isukuye y'umucyo ariko nta kintu gitanga amahoro nko kubugendera mu modoka uziko iyo modoka ugenderamo kugira ngo uyibone warateshejwe agaciro ugasuzugurwa ugakomeretswa ni ibintu bitangaje muri Oman nahamaze igihe kingana n'imyaka 2 ariko nafashe umwanya wanjye wo kuvuga ngo ibi bintu nzabiganiriza abantu kuko nageze ku rwego nenda kwiya ku buzima iyo Yesu ataza kungirira imbabazi ngo ampe amahirwe ya kabiri imakino muri kumva ntago nari kuba ndaha nakomeje ubuzima aho muri Oman kuko nkuko babimbwiye umunsi umwe mbona nimero irahamagaye naze nitabye numva ni Aziz arambwira ngo I want you to come over right now. Ndibaza ndetse habaye iki noneho mitambaza abashuti banjye ku kazi barambwira bati Aziz ari hano kandi yavuze ko nta wundi muntu ashaka arashaka imakine mitandabazane none se yagarukanye na za nyamaswa barambwira ati oya yaje wenyine ariko yavuze yuko agushaka ndabizi mufite amatsiko kumenya ikintu Aziz yanshakiraga tuzabona ni mu bice by'inkuru yanjye ubutaha ndabakunda
Thank you.